Mbere yo gusenga ndashaka gusoma ijambo ry'Imana ryanditse muri Korinto ba kabiri, Abikorinto ba kabiri igice cya 4 guhera ku murongo wa 7. Abikorinto ba kabiri igice cya 4 umurongo wa 7 ngo ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya z'ibumba kugira ngo imbaraga zisumba byose zibe iz'Imana zidaturutse kuri twe. Umurongo wa 8 dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka umutima, turashobewe ariko ntitwihebye. Amen. Turarenganywa ariko ntiduhanwa, dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. Umurongo wa 10 ngo tugendana mu mubiri iteka urupfu rwa Yesu, ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu. Amen. Umurongo wa 11 kuko twebwe abazima tutangwa iteka ngo dupfe baduhora Yesu kugira ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu izapfa. Ngo 12 nuko rero urupfu nirwo rukorera muri twe, naho muri mwebwe ubugingo nibwo bakoreramo. 13 ariko dufite uwo mutima wizera uvugwa mu byanditswe ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga, natwe turizeye nicyo gituma tuvuga, kuko tuzi yuko yazuye umwami Yesu izatuzurana nawe kandi izatwishyirana nawe. Ntabwo kwari ukwizera runaka, ahubwo ni ukwizera kumeze nk'uko ibyanditswe byera bivuga, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga. Nibyo turizera natwe nicyo gituma tuvuga. Nibyo niko byari bimeze, barizeye nk'uko ibyanditswe byera bivuga, nicyo cyatumye banavuga. Ibyo byankoze ku mutima. Uwo mugaragu w'Imana ntabwo yacecetse nubwo yari mu ngoyi, n'igihe yari mu ngoyi, ariko yaravuze n'igihe bitari byoroshye mu mibereho ye. Yarashikamye kandi uko niko yabashije kuvuga aya magambo. Natwe turizera nicyo gituma tuvuga natwe. Hanyuma ku murongo wa 14 aravuga ngo tuzi yuko yazuye umwami Yesu izatuzurana nawe kandi izatwishyirana namwe. Amen. Ubwo bushizi bw'ubwoba bw'ibyishimo bwari muri we, yashoboraga noneho kongera umwete no guhugura ubwoko bw'Imana mu buryo buhebuje cyane. Mu rwa 15 ngo burya ibyo byose bibaho ku bwanyu kugira ngo uko ubuntu bw'Imana burushaho gusaga abe ariko n'ishimwe rya benshi rirushaho gusaga, ngo Imana ihimbazwe. Amen. Ayo ni amagambo ahebuje cyane. Mu rwa 16 ngo nicyo gituma tudacogora, niko avuga ngo oya, nicyo gituma tudacogora, ngo kandi ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma azasaza cyangwa se asaza, nibyo dushobora n'ukuri kubona yuko bitari ikintu cyoroshye, cyari ikintu kiruhije. Arabona niyo mpamvu tudacogora. Nibyo wenda yari gucogora akenshi kubera ibibazo yari arimo, ariko ntabwo yacogoye, ahubwo yabashije kongerwa imbaraga. Bene data na bashiki banjye, kubera iki? Kubera yuko Kristo
yabonye ubuturo bwe muri we. Amen. Kubera yuko ukwizera kwashoreraga imizi muri Kristo, ukwizera kwe kwashoreraga imizi muri Kristo. Amen. N'ijambo. Nicyo gituma nta kundi yari kubigenza, ahubwo yagombaga gukora ibyo Kristo yashakaga kumukoreramo. Hanyuma arakomeza ku murongo wa 16 ngo ariko umuntu wacu w'inyuma nasaza ngo umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye ahora ahinduka mushya umuntu wacu w'imbere. Natwe rero buri munsi twakira imbaraga nshya ziturutse ku Imana. Ndibwira ko tuzikeneye buri munsi. Bitameze gutyo ntidushobora kubaho. Oya, nubwo akenshi bisa nkaho atari ko biri, ariko ndashaka kuvuga ni ari ku ruhande rwacu mu gihe nyacyo no mu isaha nyayo. Nubwo twanyura mu bigeragezo biruhije, nubwo tugomba kunyura mu bintu byinshi, nubwo twajugunywa hasi tugakubitwa hasi, cyangwa se tukabasha koko guhirikwa n'ibyo, o Mana yanjye. Ariko hano haranditswe mu buryo buhebuje ku murongo wa 9 ngo turarenganywa ngo ariko ntiduhanwa, dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. Umwami Imana atubera amaso. Nibyo Pawulo yakubiswe hasi ariko ntabwo yabashije koko kwicwa. Wenda byasaga nkaho ari iherezo, ubwo bamuteraga amabuye bakamukurubanga mu muhanda, byasaga nkaho bimurangiranye. Ariko ntabwo ibintu bigenda ntabwo bigenda nk'uko ibintu bishaka. Ibintu bigomba gusohora nk'uko Imana ibishaka, atari nk'uko abantu babishaka. Nako bimeze rero n'ubuzima bwacu. Bakuru b'abashiki banjye, wenda ntabwo tuzanyura mu bigeragezo bimwe, ariko ibyo twagenewe tugomba kubinyuramo dufashijwe n'Imana nzima. Haleluya, amen. Ubwacu ntabwo twabasha kubikora, ntabwo twabikora, ariko hamwe no gufashwa n'Umwami wacu tuzabigeraho. Icyubahiro n'amashimwe bigarukire Imana yacu. Amen. Bene data bashiki banjye, icyifuzo cyanjye n'isengesho ryanjye uko Pawulo abivuga hano ku murongo wa 16, ngo nicyo gituma tudacogora. Nibyo natwe twe gucogora. Ntabwo dushaka gucogora, ariko turashaka gushikama mu kwizera kugera ku iherezo. Twe gucogora oya, nubwo twabasha kumva ko imbaraga zadushizemo. Nuko hanyuma aravuga ngo umuntu wacu w'imbere ngo arushirizaho guhabwa imbaraga uko bukeye. Amina. Haleluya. Ndatekereza yuko uyu munsi nanone turi hano hamwe kugira ngo twakire imbaraga nshyashya zimuturutseho. Bene data bashiki banjye, tubura amaso tukamuhanga amaso. Icyo nicyo dukeneye. Azi ibibazo buri wese arimo, wenda nanone no mu miterere yacu ya muntu isanzwe akenshi iturushya, ariko Imana iratuzi, izi ibyo dukeneye. Ibyo birahebuje cyane. Izi ibitekerezo byacu, izi ibyifuzo byacu. Turashaka kumushimira, kumugarura amashimwe n'icyubahiro, tukamusaba kugira kuri mugoroba aduhe imbaraga nshya, kandi aziduhe buri munsi kugira ngo tubashe gukomeza kujya imbere. Turahaguruka kubwo gusenga. Data, turagushimiye mu bande mitima yacu, nanone kubw'aka kanya k'ubuntu. O Mana, turagushimiye kubw'uko dushobora kubura amaso tugakureba kuri mugoroba. O Mwami Imana, wamaze kuvugana natwe unyuze mu ijambo ryawe ry'igiciro. O Mwami Imana, watweretse intumwa zawe n'abana bawe bo mu bihe bya kera. O Mwami Imana, nuduhe rero ubwo buntu kugira ngo twihangane muri byose. O Mwami Imana, ibyashyika bitugose ibyo ari byo byose, O Mwami Yesu, cyangwa se ibyatugwaho ibyo ari byo byose, Mwami Imana, kugira ngo tubashe kwihangana, tubashe gushikama mu kwizera. O Mwami Imana, nibyo duhabwe ukwizera nk'uko ijambo ryawe riri. Haleluya. nubiduhe twese kubw'ubuntu, kandi utugirire imbabazi twese. Iryo ni isengesho ryawe Mwami Yesu,
ntubashe kuri uyu mugoroba kutunyuraho, ahubwo nuze hagati yacu, turabigusabye mu buryo bwihariye, ukureho n'ibyo byose byakubuza kujya imbere, ibyo byose byakubuza amahoro muri twe, Imana, byabuza umwuka wawe kutugeraho, Mukiza, kuko duhungiye munsi yo kurindwa n'amaraso yawe yera ari wamenetse ku musaraba i Golgota. Haleluya, turagushimiye Mwami Imana, icyubahiro n'amashimwe bikugarukire, nukomeze kuvugana natwe unyuze mu ijambo ryawe ryera, Mwami Imana, nutubwire Mukiza ibyo ushaka kutubwira, n'umugisha bene data, uduhe umugisha twese, Mwami Imana, twebwe abaje ibyo byose sengesho ryanjye n'icyifuzo cyanjye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Icyubahiro n'amashimwe bigarukire Umwami Imana kuba twongeye kuboneka hano ngo turamye Umwami wacu. Ijambo ryabashije gusomwa ryasaga nkaho rihuye ndetse koko rivuga ibyanjye cyangwa se n'undi wenda twaba turi mu kibazo kimwe, ariko ryasa nkaho ryavugaga ibyanjye. Tuzi yuko Umwami Imana ashaka kuvugana natwe twese anyuze muri buri jambo. Aramutse adashobora kuvugana natwe, dushobora koko kwirengagiza gusoma n'ikibwirizwa cy'ijambo, ariko nk'uko twese twabisomye, Pawulo yaravuze ngo ndizeye, nicyo gituma mvuga. Abiko n'uwa 2:4-13. Kandi turizera, niyo mpamvu dusenga, nubwo akenshi tunyura mu bihe biruhije, tukisanga koko tumeze nka Yona, koko dusa nk'abari koko mu kurohama bitagishoboka, hasigaye ubushobozi gusa bwo kugwa hasi imuhengeri, nuko igisabwa ni ukubura amaso gusa tukayerekeza mu ijuru, kugira ngo ikibazo cyari gihari gihinduke, ibintu byose bihinduke, nuko Imana iteganya byose mu gihe gikwiriye. Amina. Hano dufite ibyifuzo byo gusengerwa byihariye, ibyifuzo byo gusengerwa kubw'abantu bari mu kababaro gakomeye, mu bibazo biruhije cyane, kandi hariho n'ibirebana mushiki wacu Brandes. Ibyo nabigejweho mu nyandiko, atubwira yuko atameze neza na gato, nuko asaba yuko bamwibuka amasengesho. Ntabwo dushaka kubura koko gukora inshingano yacu, ariko dushaka gukora ibyo tugomba gukora n'imitima yacu yose, kandi mu kwizera no mu gusenga, cyane cyane kuwa gatatu nimugoroba turashaka kwibuka abo bose babidusaba. Amina. Nuko nabo batwibuka amasengesho yabo. Iminsi imaze gushira yabaye iyo guhemburwa mu buryo bw'umwuka. Twakifuje yuko ibyo bibasha kuguma uko. Igihe ibihe by'umugisha bije, iby'umunezero n'agakiza, nuko umuntu yumva aguwe neza cyane, ari mu munezero, akamenya bundi bushya intego koko n'impamvu y'ubutumwa bwiza, nuko umuntu akanezerwa kubwo kubwirizwa kw'iri jambo ry'Imana, iri jambo ry'Imana yadusigiye. Ngomba kuvuga yuko ntahawe umugisha gusa, ariko nanone natunguwe cyane kubona ibyo Imana yakoze muri Sisiriya. Ntabwo ari mu isi yose gusa, ariko nanone no mu bihugu by'Uburayi, Imana yafunguye amaso y'abantu benshi inyuze mu butumwa bwiza. Nabashije kubabwira ibibazo bitandukanye, nabashije kongera kubona abantu bamwe na bamwe bigeze kuza hano Krefeld no mu buryo bwa rusange. Urugendo rwanjye aho ngaho rwabaye urw'umugisha mwinshi cyane.
nasezeranije bene data na bashiki bacu badafite aho basengera nk'uko tubifite hano, ariko basengera kuko bateranira mu miterere itari myiza na gato kandi ibabaje cyane. Ndababwira tuzabasengera kugira ngo Imana ibahe urusengero. Ndababwira nubwo ukuza k'umwami kwegereje, tuzasenga kugira ngo Imana ibahe aho musengera. Murabizi umuntu yumva kuko ibambe kuri bose. Hariho inkingi hano n'iyindi hariya n'iyindi nkingi hariya, kandi byose ari uko bimeze. Ndashaka kuvuga kubw'umwami wacu, yewe n'ikintu cyiza cyane ntabwo cyaba kiza mu buryo buhebuje, kandi ntabwo umuntu yakwibwira ngo umwami ngo agiye kuza ngo tujye mu kwifata amaboko gusa. Tugomba tugakora kugeza ubwo azazira. Nuko igihe ubuhamya butandukanye bwatanzwe, numvise nkozwe n'isoni. Byashyize ko abapadiri b'agatolika bambaye igisivile baje mu materaniro, baje kureba uwo muntu umugufi cyane, nuko baramwumva, barahindukirira, bigurira ubugingo bwabo Imana. Kubona abapolisi baraje bakegurira ubugingo bwabo Imana. Ubwanjye nashuje nka 3 cyangwa 4, nuko mvugana nabo mu ncamake. Niyumvisemo nanone icyifuzo cy'igikorwa cy'umwuka. Nyuma y'izo nyigisho zose no kwinjizwa mu byanditswe byera, nibyo nifuje kugaruka kuri ubwo butumwa bw'imbaraga z'Imana bwemeza umunyabyaha. Nibyo biranditswe ngo umwuka wera naza ngo azafungura amaso y'abari mu isi kandi azabemeza ibirebana n'icyaha, uko byanditswe muri Yohana 16:8. Ibyo niko birimo kubera mu materaniro ayo Imana ishobora gukoreramo mu buryo bwihariye. Ngomba kuvuga ikintu kimwe, njya nitondera kureba kuko nituze ibintu, nuko nkabona yuko ahari urukundo rwimbitse bamwe ku bandi, koko aho hanaboneka urukundo rwimbitse rw'Imana. Ibyo birema rero ikirere muri cyo umwuka w'Imana ashobora gukoreramo mu buryo bw'imbaraga. Haleluya! Nuko mfite ibintu byiza gusa byo kubabwira. Za kamera za televiziyo zarimo gukwerekezwa hirya no hino. Uwo muntu yaramaze imyaka 2 afite sitasiyo ya radiyo mu Butaliyani ikorera ahitwa Palermo, w'umurwa ufite abantu barenga miliyoni, ariko nanone ikaba yagera mu minota 30 uvuye Palermo. Atangira gahunda ye bwite ya 12 za mu gitondo, agatangirana n'indirimbo n'imiziki n'ubuhamya n'ibibwirizwa. Nuko aravuga ati Mweta Frank ngo hari abarenga 1000 kandi ngo vuba cyane hazaboneka abarenga 2000 bahamagara kuri za telefone. N'ibyo tuvuga twose ngo hari inzara hagati y'ubwoko, ariko bagomba kumenya kandi bagomba kumva havugwa ibyo, naho ubundi ntabwo bashobora kugaruka ku kwizera. Wenda Imana yayoboye ibyo bintu byose kugira ngo tubashe kujugunya inshundura zacu kugira ngo tuyobore abantu kuri Yesu. Hano Imana ishobora kuduha ibyo, cyaba ari cyo kintu gikomeye cyane cyadushyikira. Abantu bose ntabwo bahamagariwe ku kintu kimwe. Ibihugu bitandukanye, imigenzo itandukanye n'ibishyika bike, ariko Imana iberaho icyarimwe, ishobora guhamiriza ijambo ryayo igakora ibyo yasezeranije. Mu ijambo ryasomwe, ntabwo ndi bukomeze gusoma, havuzwe ibintu bitandukanye ku buryo tudashobora kubisobanukirwa byose, ndetse no kuba twamenya koko kubigera.
nuko nshishikajwe ku mutima yuko twongera koko kugira isaha yo gusenga kwa gatatu nimugoroba, aho benshi bashobora gusenga, bose bagasenga bakazana ibyifuzo byabo ku mwami Imana mu masengesho magufiya kandi ahamye, kugira ngo tubashe kubona mu buryo butandukanye iyo sano hamwe n'Imana iyo twari dufite kera. Amen. Sinshobora guhakana ibintu Imana yakoze, sinshobora kubihakana, sinahakana ibyo Imana yakoze, ibyo yavuze, ndetse nta nubwo nahakana ibyo Imana yakoze. Ngomba kuvuga dushobora koko kwimenagura imitwe no gushakisha no kurondora kugeza aho dusaza, tukagira n'imisatsi kuko y'imvi, twakomeza guhagarara imbere y'amatungo ariko nta kintu cyaba. Twese abavukiye muri kino mu gisekuruza cyabanjije iki, tuzi yuko nyuma yo guhirima kw'iki gihugu, nyuma yo gusenywa kw'amazu n'ibindi byose, abantu ntabwo bicaye ngo bajye impaka mu buryo ki ibyo byose byashyitseho ya, ahubwo bagiye ku murimo barakora, bakuraho amatongo y'ibyasenyutse, bakuraho ibyasenyutse byose, nuko bongera kubaka. Naho ubundi uyu munsi twakagombye kuba tukicaye kuri ayo matongo y'ibyasenyutse nk'uko byageze ku itariki ya 8 ukwezi kwa gatanu 1945, nk'abizera umwami wacu Yesu Kristo niwe ubivuga. Nk'abizora akenshi tujya tugaragara nk'abapfapfa gusumbya ab'isi. Umwami wacu yavuze ngo abahungu cyangwa abana b'isi ngo baruta koko ubwenge abana b'umucyo, basoma ubwenge abana b'umucyo, ngo byanditswe muri Luka 16:8. Iyaba Imana ishobora mu buryo bumwe cyangwa ubundi akadufungura umuryango kugira ngo dusohoke tuve muri urwo ruziga urwo tuzungurukamo, kugira ngo abashe kudufasha bundi bushya. Buri wese muri twe ngo adufashe, nuko twese turaziranye uhereye kera kose, kugira ngo tuvugane mu mudendezo hagati yacu. Twese tuzi ibyabaye. Bamwe bazi ibintu mu buryo burambuye, abandi ntabyo bazi, ariko icyo si cyo kibazo. Ndatinyuka kuvuga ngo tugomba gufata icyemezo cyacu niba koko dushaka kuvuga ku byo Imana yakoze, nuko tugahesha icyubahiro umwami wacu, cyangwa se tugashaka kuvuga ku by'umwanzi yakoze, tugahesha icyubahiro umwanzi. Nibyo umunsi umwe dukwiye gufata icyemezo mu buzima, birakwiriye gufata icyemezo mu buzima, nzi yuko bitoroshye kuri jye kandi yuko kizaba icyemezo giturutse ku Mana, ariko ikintu kimwe kirahamye: igihe twumva amagambo nk'aya ngaya nk'uko tubyumva hano, adukora ku mutima, kandi nta kintu twakora usibye kuvuga no guhamya yuko natwe dufite ubwo butunzi mu nzabya z'ibumba z'ubutaka, kugira ngo izo mbaraga zisumba byose zibe iz'Imana, ze kuba nk'aho ari twe ziturutseho. Umurongo wa 7 ariko n'uwa 2:4 mu ijambo ryatangira amateraniro, umwami Imana yavuze mu buryo bweruye ngo mutamfite ntacyo mwabasha gukora, ariko hamwe nawe tuzanesha mu buryo bwagutse cyane. Hamwe nawe tugomba kujya imbere, hamwe nawe dushobora kubura amaso tukabona yuko atigeze ahinduka, kandi yuko ari ahantu runaka umwami Imana afite n'igisubizo cyo kunesha urupfu. Amina. Twebwe ntabwo dufite icyo gisubizo, waragifite. Niba afite igisubizo cyo kunesha urupfu, nuko rero ntabwo ari ukunesha urupfu rwa kamere gusa, ariko anesha n'urupfu rw'umwuka. Amina. Nuko mfite kwemezwa mu mutima yuko adatanga gusa igisubizo runaka, ahubwo yuko ari we ufite ububasha bwo kubisohoza no kubishyira mu bikorwa, kuko ari we mujyanama, ni we gisubizo. Twebwe nk'abantu ntabwo twebwe ari twebwe umugambi w'Imana, ntabwo ari twe inama dutanga inama hanyuma tukagumaho ntacyo dushoboye, ariko we niwe nama, niwe utanga inama, kuko ari we nama. Rero ntabwo
ntabwo yanezezwa no gutanga inama mu magambo ariko ayashyira mu bikorwa kugira ngo twese tubashe gufashwa. Dore hanyuma umurongo ukurikiraho, umurongo wa 8, ngo dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka umutima, turashobewe ariko ntitwihebye. Akenshi tujya twegera bugufi y'ibyo, tujya tugera bugufi bwabyo, ariko nk'uko byanditswe hano yuko iyi ntumwa yari mu makuba, bisobanuye yuko itari izi ibyo igomba gukora, kandi yuko n'abandi nabo ntacyo bari bashoboye. Cyari igihe cy'umubabaro, cyo gushoberwa, nta gisubizo afite. Nuko ndibaza ndetse koko ni umwuka w'Imana wamuhumekeyemo aya magambo kugira ngo ayandike, kugira ngo natwe tubashe gukomezwa n'Imana, duhabwe imbaraga n'umwami Imana muri iki gihe koko cyo gushoberwa tudafite igisubizo. Ese arashaka kutubwira uyu munsi, mwebwe nanjye, anyuze muri aya magambo yahumetswe n'umwuka, ese arashaka kutubwira ngo nimwumve, ngo nubwo koko mushobewe nta gisubizo, munyerengere, nigewe nama, nigewe mbaraga, data Uwiteka ryose, umwami w'amahoro, nigewe udahinduka, niko nzakomeza kubana namwe, ariko ntabwo ari mu gushoberwa no gucogora. Ndizera yuko ibyo nanjye bindeba no mu miterere ndimo, maze kugera kuri urwo rwego rwo gucogora. Nuko nanone ku murongo wa 9 haravuga ngo turarenganywa ariko ntiduhanwa. Dushobora nanone kubihamya, ibyaba byarashyitse byose, Imana ntabwo izareka abayo kandi ntabwo izabahana. Iryo ni isezerano iryo yaduhaye. Wenda tuzahanwa n'abantu ariko ntabwo tuzahanwa n'Imana, kandi nitumara kuko kujugunywa hasi nk'uko byanditswe hano, ariko ntabwo tuzicwa. Umurongo wa 10 aravuga ngo tugendana mu mubiri wacu iteka urupfu rwa Yesu, ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu. Amina. Amen. Umurongo wa 12, ngo nuko rero ngo urupfu nirwo rukorera muri twe, naho muri mwebwe ubugingo nibwo bubakoreramo. Pawulo ntabwo yari ariho kubwe, yari ariho kubw'umwami wacu, yari afite mu mwuka we intego y'Imana, kandi ushobora kongera kubivuga mfite gihamya uyu munsi, nta pfuruwe mfite. Kuri jye umurimo w'Imana wari kandi uzakomeza kuba ikintu kibanze kidakuka kuri jye, izakomeza kugira umwanya wa mbere tutitaye ku byashyika. Intego y'Imana niyo y'ingenzi cyane hano kuri iyi si, kandi ukubaho kwacu nta ntego, nta n'impamvu keretse Imana ibashije guhinduka intego ikomeye yo kubaho kwacu. Umurongo ukurikiraho amaze kuvugaho ku murongo wa 13 mu Ikorino wa 2:13, ariko ngo dufite uwo mutima wizera uvugwa mu byanditswe ngo nizeye, nicyo cyatumye mvuga. Natwe turizeye, nicyo gituma tuvuga natwe. Icy'ingenzi hano ni uko dusobanukirwa yuko uwo muntu atavugaga ikintu runaka cyangwa se imyizerere runaka, ahubwo yavugaga ku mwuka wo kwizera, nk'uko ibyanditswe byera bivuga, nk'uko ijambo ry'ibyanditswe rivuga. Turamutse twizeye icyo ibyanditswe byera bivuga, nuko rero umwuka wo kwizera azahindura iryo jambo kuba rizima, nuko umwami Imana azarihamiriza kubw'ubuntu muri wowe no muri jye, kandi no mu bandi bose. Tugomba gusa kugera aho ukwizera kubasha gukorera mu mwuka mu buryo bw'imbaraga cyane, ku buryo biba bitakiri imbaraga zawe cyangwa se izanjye, biba bitakiri ibitekerezo byacu,
yuko tutabasha guhatirwa gukoresha imbaraga zacu ngo twizere. Ukwizera ni ubwishyurirwa kw'Imana, ni uguhumekerwaho n'umwuka wera, ni ibishashi bibasha kwaka mu buryo butunguranye. Ijambo n'umwuka birahura, nuko umuntu we yaravuze ngo birakwiriye yuko izo nkingi z'amashanyarazi ebyiri ziba zihari kugira ngo haboneke umucyo. Ntabwo nzi byinshi kuri ibyo. Bajya bavuga ngo ikigabo n'ikigore, ariko ntacyo mbiziho. Ariko ibyo bintu biragendana, birakwiriye guhuza ibyo bintu kugira ngo umucyo ubashe kugaragara. Hano haravugwa ku murongo wa 13 Mikono wa 2:4 ngo ariko dufite uwo mwuka wizera uvugwa mu byanditswe byera. Ndatekereza yuko nta kindi twizera usibye ibyanditswe byera, kandi ibyo tukabyizera n'imitima yacu yose n'ubugingo bwacu bwose. Hano haravuga ngo turizera, nicyo gituma tuvuga nanone. Imana y'umugisha iri jambo muri twese, ibane natwe twese. Kandi ndatekereza yuko mwese abari hano mushobora mu by'ukuri mu masengesho yanyu kubwira Imana mufite umwete, nta ngorane na nkeya mufite. Nta kintu kirabashyikira, nta kibi barabakorera, nanjye nta kibarankorera, ariko ikibazo mfite kitandukanye n'icyanyu. Nuko ndatekereza yuko abo bose koko badafite ikibazo, batari mu gahinda. Ariko se ninde ubura agahinda n'ubura ikibazo? Icyo ni cyo kibazo cya kabiri mu buryo bwimbitse. Ibyo ni ukuri. Mu gihe urugingo rumwe rubabaye n'umubiri wose w'umwami ubabara. Nuko abantu bose binjiye mu kibazo, babishaka batabishaka. Umuntu aba ari mu mubiri, kandi uw'umubabaro n'ibifata kuri umwe bifata n'undi kuko mu buryo bwa rusange. Ariko Imana itugirire ubuntu kugira ngo twubure amaso dufite ukwizera kuzira uburyarya. Ni igihe rero mu kwizera dushobora kunezeza Imana gusa. Mu kwizera gusa nibwo twanezeza Imana, nibwo twahesha icyubahiro. Inzira yo kwizera niyo ihamye, niyo umwanzi atinjiramo, irabagirana n'umucyo w'Imana, nubwo akenshi byose byasa nk'aho byijimye. Uburyo bwimbitse umwijima ni uw'inyuma gusa, uwo mucyo waragaragaye. Kandi umurongo kuko ubanziriza ibyo uvuga ubuhamya buhebuje, uvuga yuko ubwiza bw'Imana bwarabagiranye ku maso Yesu Kristo. Umurongo wa 6 Abikorinto ba 2:4 Pawulo yanditse ngo niba ubutumwa tubwiriza butwikiriwe, nuko butwikiriwe kubw'abarimbuka. Aho ni ku murongo wa 3 Abikorinto ba 2:4. Nuko ndizera rero yuko natwe turi muri abo ngabo bagenewe agakiza. Mfite icyifuzo kimwe gusa, kugira ngo Imana iduhe koko kugira ngo dufate indimi zacu, kugira ngo tutagira icyo tuvuga ku bandi. Amen. Ntabwo tuzi iherezo ry'ibintu ubu ngubu, kandi ndakomeza kwizera yuko Imana ifite ubwoko bwayo, kandi yuko igihe kizagera aho ab'Imana bazateranira hamwe. Nibyo koko kubw'igikorwa cy'umwuka wera. Kandi ndabivuga, kandi iteka narabivuze, aho abantu bashobora kubaka ikintu runaka ngo bizamera nko ku nshuro ya mbere, ubwo abantu bashatse kubaka ikintu cyagombaga kwishyira hejuru cyane ngo kigere ku ijuru. Muzi iyo nkuru, irazwi cyane na bose. Igihe abantu bubatse umunara wa mbere, icyifuzo cyabo cyari gisobanutse, bashakaga kuzamuka bakagera mu ijuru. Bubatse uwo munara, ariko ibiturutse ku bantu byose birangira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bikarangirira mu rwijiji ndetse no mu kumaramara no mu muvurungano. Ndatinyuka kuvuga yuko umusaruro w'ibyo bintu ni uko abantu bashatse kubanziriza igikorwa cy'Imana, yuko abantu bashatse kugira ikintu bakora, kuko
kiri mu mugambi w'Imana koko, ariko Imana yibikiye kuko yirekeye ubwo burenganzira bwo gukora mu gihe yagennye no mu isaha yabigennye. Nabonye ihumure rikomeye mu nkuru y'Aburahamu, amaze kubivuga hano. Aburahamu, umugaragu ukomeye Imana, umuhanuzi wari warahawe isezerano iryo umwami Imana yari yamuhaye amugenderera. N'iki cyabaye umunsi byashyitse. Umunsi umwe ntiyashobora gutegereza yuko umunsi umwe Sara yaraje, ntiyashobora gutegereza yuko Imana isohoza isezerano. Yaravuze ati, Aburahamu ati, gira ibyihuta, Agari arahari na Ismaili abeho. Byageze bite? Nk'uko Mwene Branham yavuze, umunsi umwe ngo bataye ngo imisatsi mu isupu, kandi kugeza kuri uyu munsi nihwa. Nk'uko rero Imana yatanze isezerano ryayo, yaranarishohoje, nubwo hari ibintu bya muntu byabashije kuko gucengera bigateza akaga kenshi. Igihagije ni ugusoma icyo gice ubwacyo. Imana yabashije kuzana Isaka mu gihe Imana yagennye. Nibyo, Isaka washyizweho n'umuragwa wabyutse yabashije kubaho mu gihe Imana yagennye. Ni nako bizamera rero, kuko ubu ku iherezo nibyo ni igihe cyo hagati. Tuvuga nk'abantu bacu bose bashaje bagereranywa na Ismaili. Igihagije ni ukureba mu ndorerwamo, uko Mwene Sarusi yavuze ejo nimugoroba. Niba nabisobanukiwe neza, yaravuze ati bamwe bajya bareba mu ndorerwamo bakabona abandi bantu. Ibyo birashoboka. Umuntu ashobora kwireba mu ndorerwamo agahagarara aciye bugufi akabona undi muntu inyuma ye, ariko birakwiye kuko gufata indorerwamo y'ijambo imbere yawe ubwawe, nta kindi ureba. Ibyo birakwiriye kuri jyewe, birakwiriye kuri wowe. Ikintu kimwe kirahamye, Umwami Imana azirongera itorero mugeni, azirongera abasigaye. Nuko Mwene Branham yaravuze ngo ni muri uwo mubare muke cyane w'abasigaye nibwo ibintu bikomeye by'Imana bizasohora. Sinshobora kugena uko bazaba bangana ndetse n'abariho. Ibyiringiro byanjye n'ukwizera kwanjye iteka byabaye, kandi bizakomeza kuba, yuko abo bose bumvise ijambo ry'Imana baryemeye, bashaka ubuntu bw'Imana, yuko babasha koko kuba barimo. Ariko Imana niyo ibizi, ntabwo ari jyewe. Ariko tubashe kuziba iminwa yacu, kandi twe kugira icyo dukorera umuntu n'umwe icyo ari cyo cyose mu buryo ubwo ari bwo bwose. Aravuga ahantu runaka n'umwami wacu muri Bibiliya ngo byose ngo yabyeguriye mu biganza by'ushobora koko guca imanza zitabera. Haleluya! Ibyo tugomba gukora, kandi ibyo byabaye ikintu gikomeye cyane kuri jye. Nabashije gukuramo isomo riteye ubwoba. Ese inshuro zingahe nabumbuye akanwa kanjye, yewe no mu modoka, kugira ngo nivugishe ubwanjye nkavuga ibishatse byose. Ese umwami wacu yabumbuye akanwa ke? Ese yigeze yitotombera umuntu n'umwe? Mwami Imana, ese yagiye kureba Petero ngo amubwire ngo mbese wabonye ngo ibi bankoreye? Ese yagiye kureba Yakobo ngo amubwire ngo banshyiriyeho amacandwe uyu munsi? Ese yigeze ajya kureba ngo undi uyu munsi ngo bantwikiriye mu maso ngo bankubita inshyi bavuga ngo hanura uwagukubise? Ese yigeze yitotomba inshuro n'imwe yitotombera umuntu? Oya, yabumbuye akanwa nk'umwana w'intama kuko ujyanwa kubagwa. Haleluya! Iyo Imana icyama Imana ikaduha ibyo kugira ngo n'imbere y'ibintu bituma koko tubura icyo tuvuga, kubera yuko tutabisobanukiwe na mba mu gihe tubyumvise, kugira ngo aduhe gusa kuko kubyumva, ariko tubashe gutuza, hanyuma tuvuge tuti, Mwami Imana, uzi byose, uzi ukuri,
uzi niba ibyo ari ukuri. Neguriye byose mu biganza byawe, ndabikweguriye, nubikoreshe icyo ushaka. Wenda uko niko bimeze, niko Imana izatwereka agakiza kayo, kandi izaduhindukirira bundi bushya, ikatwishurira. Amina. Haleluya. Imana idumugisha twese. Amina. Dore nanone koko icyifuzo cyo gusengerwa. Dusenge twese tuje hamwe. O Mwami Imana, nashyize ibiganza byanjye O Mwami Imana kuri ibi byifuzo. O Mana yanjye, ubwawe nushyire ibiganza byawe kuri iki cyifuzo kiri mu rwandiko. Mwami Imana, ntabwo nkwiriye kuba ndi hano, ntabwo nkwiriye kubumbura n'akanwa kanjye, ntabwo nkwiriye Mwami Imana no gusoma ijambo ryawe, ariko Mwami Imana ndagushimiye. O Mwami Imana, kubw'uko unyemereye kuba ushobora guhagarara hano n'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Mwami Imana, tuje rero twese hamwe ubu, kandi turagusabye O Mwami Imana kugira ngo uduhe ubuntu bwawe twese, kandi ugirire ubuntu abanditse bose. O Mwami Imana, turabigusabye twese hamwe. O Mwami Imana, ntabwo twafasha, ariko niwe mutabazi ukomeye, niwe muganga mukuru, niwe mukiza ukomeye, niwe utubatura. O Mwami Imana, nuko bose babaturwe bakire kubw'izina ryawe rihebuje koko ry'ubwiza bwinshi bw'icyubahiro bya Yesu Kristo. Imana, turagushimira kubw'uko watwemereye kuza twese hamwe kugira ngo byose tubyegure mu biganza byawe. Nushimwe, nuhimbazwe ku bwa byose. O Mwami Imana, niwemere nanone amashimwe kubw'ijambo ryawe, iryo twahawe kugeza kuri uyu munsi, kugeza kuri iyi saha. O Mwami Imana, tukugaruriye amashimwe n'icyubahiro, n'ugushimwa n'uguhimbazwa n'ugusengwa ku bw'ibyo. Nubane natwe O Mwami Imana mu gihe tugiye gutandukana, n'umugisha imiryango yacu aho tujya hose mu mirimo. Nujya ubana natwe kugira ngo dore twiteguye kubw'umunsi uzahamagariraho abawe. O Mwami Imana, turakwinginze nutugirire ubuntu kandi ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.